abasirikare 300 bo muri Rwanda Defense Force uburyo bari ku butaka bwa Congo kuko turaza kureba ubundi Rwanda rufite abasirikare muri Congo ninde ufite ubushobozi bwo kujya hari agakoro mu baraturi ngaba abasirikare b'u Rwanda bari muri Congo iri mu biganza by'igipolisi bari kuri birindiro babihereza igipolisi cya Republika ya Demokarasiya ya Congo ari cyo gisigara kibigayidinga kibigenzura ibyo birindiro kuko byigeze kukuburamo umutekano iki gipolisi kiri gukorerwa bino bintu iguma kiri gukubitwa n'amabandi bakacyambura imbunda ese urumva ari igihe cyiza cyo kuba cyahabwa defense cyahabwa ibirindiro byakoreraga mu gisirikare cy'umuryango w'abibumbye ngaho reka tuganire kuri iki kiro kandi tube honete dibi cyane uyu mugabo mu mwibuke muri side kivugo yajyaga ajya mu nsengero hafi y'insengero z'abanyamurenge akavuga ngo Imana yaremye umunyamurenge ni nk'iyaremye ngo daimoni uno depite bitakwiriye ejo bundi nibwo yatowe sinzi iba yaranatowe ariko ngo ubutegetsi bwa Chisekedi bwamuhembye kuko ari we muntu ubasha kwiruka ku rubanda akibasira ubwoko bw'umututsi w'uva bukagera ubu mu depite rero uwo mu depite niwe ejo bundi nabonye bakoze inama ngo yihariye yo gushaka bagomba kujya muri guverinoma ikintu bongeye gushyira imbere ngo bagiye gushyira imbaraga mu kurwanya Rwanda n'ubutegetsi bw'u Rwanda ngo niyo misiyo bafite kandi ngo bagomba kongera bakegereza umutima yuko ikibazo gikomeye kibangamiye uburasirazuba bwa Congo ngo ari umuturanyi igihugu cy'u Rwanda inama narayibonye ntatangazwa kugigeza ibyandika ariko jyewe narabibonye ejo bundi ku itariki ya 17 ngira ngo nibwo depite bitakwira yahuye nuno Judith Rutkula ndetse na Kabuya ngira ngo ni Kabuya I think barabantu bagira muri bangahe ikibajyanye ngo ni uguhura ngo baganire uburyo kino no bagiye kubyukira ikibazo ngo cyo kurwanya umwanzi u Rwanda kandi gahunda hari nuko ngo bagiye kugabanya ba ministers babaga muri guverinoma ya Kinshasa ubundi kugasama rukonde bari bafite ba ministers bagira muri 57 ministre guverinoma ya Kinshasa yarigizwe n'abaministri hafi 57 noneho ruko kubwo uno mugore ngo bagomba kuba 45 ngo ni muri gahunda yo kugira ngo bicire bya Congo bya guverinoma ya Congo bigabanywe gahunda uno mugore n'abafite nimwe nta ariko abayobozi ba Kinshasa barogewe rimwe hari ujeho uvuyeho wasimbuye wazasimbura ikibazo cy'u Rwanda ariko uhita unibaza tese koko hari igihe gishobora gutuma ugira uvuga ati ariko watinda ku Rwanda umuntu akareba kuko niba ari we nyirabayazana kuko niba ari we ibibazo bya Repubulika ya Demokarasi ya Congo ariko ukibaza ati hawo wigambye kuba ari we ngo wagira inama Chisekedi yo gushwana na Perezida Kagame ni umugabo wigambye kuba ari we wagira inama Chisekedi yo gufata abo bita ngo intwari za Congo ni Yowazarendo ngo agahuriza mu iyo mitwe yose yajagatiraga muri n'urukivu ngo akayiha imbunda uwo ni umudepite umwe ni umugabo wigambye hanyuma mwiriwe nanone murakomeye mumeze neza cyane mwebwe dukomeza kubana muri gahunda zacu mwebwe mukomeje gukurikira Muhabura TV mwebwe ibiganiro nkomeza kubategura mu bitandukanye mu bikurikira umunsi ku wundi isaha ku yindi buri gihe uko gahunda itambutse kuri Muhabura TV muza mu bambere bagomba gukurikira iyo gahunda mbikuye ku mutima reka mbashimire muri inshuti z'akadasohoka muri nyamibwa mu byo ngomba gukora byose urumva mwagezemo uruhare mwashyizemo ukuboko kwanyu mwashyizemo ubwitange ndabashimiye turi ku mugoroba wo ku itariki ya 20 z'ukwezi kwa kane 2024 reka nizere ko mu bice bitandukanye munkurikiyemo cyangwa se munkurikiyemo herereye mukomeza kumererwa neza bankurikira muri mu Rwanda ndabashimiye abankurikira muri hanze y'imbibi z'igihugu cy'u Rwanda iburasirazuba iburengerazuba amajyepfo n'amajyaruguru ndetse namwe munkurikira muri hakurya ibwota amasimbi mbona hari hari abanyandikira hari abantira kamwe bakambwira ati yambo rugamba inshuti zanjye z'akadasohoka z'i Burundi Bujumbura Gitega Burambya Kanyosha n'andi hatandukanye abari hepfo cy'ibitoki hafa y'u Rwanda so n'abandi bari ahandi hagiye hatandukanye mwese ndabashimiye mbikuye ku mutima uruhare rwanyu buriya rurakomeza kumva hafi rurakomeza kumotivatinga birakomeza rukundiza imbaraga muri byo nkomeza kugenda mbategurira ikaze rero mu makuru yacu y'aka kanya ari kuvuga kuri uyu mugoroba muraza kunyemerera gato mu makuru yacu cyangwa se yanjye namwe tugiye kuba turi ku butaka bwa Repubulika ya Demokarasi ya Congo turaza no kwamara umwanya utari mutoya rwose n'aka na gato kugira ngo turebe uko byaba abimeze hanyuma nituza kuva ku butaka bwa Repubulika ya Demokarasi ya Congo n'ubundi ni Congo Rwanda turaze gutinda cyane hagati ya Congo ndetse n'u Rwanda kuri aya makuru ari gukomeza kugenda avugwa hagati aho ngaho ibisimbibonye nk'igitangaza ariko nagombaga kugira ngo nzatubiganireho u Rwanda uyu munota noneho kera kabaye rwakomeje kuvuga yuko rufite abasirikare ku butaka bwa Congo Rwanda Defense Force iri muri Congo hagati aho ngaho rero hari umubare ugiye hanze mbonye babagire ndavuga ko bakoze ubushakashatsi sinzi icyo bagendeyeho ariko tugiye kubiganiraho biravugwa yuko u Rwanda rufite abasirikare 300 bari ku butaka bwa Repubulika ya Demokarasi ya Congo
kuva nakirana kare ntiwari warigeze wumva umubare ese ubundi kugira ngo umubare basirikare cyangwa se kugira ngo umubare igihugu cy'u Rwanda cyaba gifite ku butaka bwa Kongo uze wihandagaza uvuge waba ugindiye kuki imibare yaba yakozwe nande ryari keke ni inkuru tugiye kwinjiramo tukareba byo kuvuga yuko ngo Rwanda ngo rufite basirikare 300 ku butaka bwa Kongo bari kurwanya igisirikare cya Kongo no gufasha M23 Iraporo tugiye kwigira ko turebe mu byukuri wowe wicaye nkurikiye aka kanya uratekereza umuntu ushobora kuvuga ngo Rwanda rufite umubarungana gutya ku butaka bwa Kongo muri aya mashyamba ya Kongo ni iki yaba yagendeyeho na makuru yabashingiye kukiyavuye hehe nuza kumva batangaje no makuru so baraza kumirwa ibyo turaza kubigira uko gusa kandi ku butaka bwa Kongo umuryango wabibumbye ishami ry'umuryango wabibumbye ryaje kugarura amahoro ku butaka bwa Kongo ndimo mbibonye mu bice bibiri mbonye inkambi ya gatatu irafunzwe yabarizwaga mu bano bahungu n'abakobwa ba MONUSCO yafunzwe ariko ndimo ndibaza ese koko MONUSCO igiye kuva ku butaka bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo izita true ibintu nibyo inkambi ebyiri zafunzwe zose ziri muri Sud Kivu zose zafunzwe mu bice n'ubundi byari bisanzwe bigaragara yuko nta utavuga yuko umutekano wabuze ku butaka bwa Kongo haraho haruhuriye n'ibi bice n'umuryango wabibumbye wajuje kugarura mwamahoro mwumvise bavuye Kamanyura kikamanyura ngira ngo niba nibuka neza niho hari hari abasirikare ni Pakistani cyangwa n'abashinwa niba atari Pakistani n'abashinwa bari Kamanyura kuko ababombi bose bari baba Pakistane ndetse n'abashinwa bose babarizwaga muri Sud Kivu. Sud Kivu ni igice cyagiye kigaragaramo intambara ariko bidakabije nk'ibyo tubona muri Nord Kivu ngibyo ibirindiro bya mbere MONUSCO yafunze. Ibi bice bindi byinshi cyane biri muri Sud Kivu ntabwo ari bya bice bavuga ko bikungahaye ku bucukuzi bw'amabuye y'agaciro. Ariko se za rubaya za sake MONUSCO yari yakuramo ibirenge. So inkambi ya gatatu ifunzwe nayo tubaza kuyigarukaho yo iri muri Nord Kivu iri muri Kivu ya ruguru ariko ibi byose birakorwa biri kuba hanyuma ndagira ngo muze tuganire kuri iki kintu. Nindu zabazwa ibyaha biri mu ibyaha by'intambara gusambanya abagore gufata abana b'abakobwa ku ngufu n'ubujura Kongo iranga ikunda gushinja u Rwanda bw'ubucukuzi bw'amabuye y'agaciro n'indi uzakurikirana n'indi uzabazwa ibi byaha byakozwe n'aba barwanyi n'aba bakomandas n'aba basirikari babarizwaga muri MONUSCO ni munyemerere icyo kintu tukiganireho yego birashoboka ko koko manda yabo yabigiye gusozwa ku butaka bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo harimo ibice bibiri ese koko twemere kuri no nshuro MONUSCO igiye kuva ku butaka bwa Kongo batahe bagende ibi bintu biri buze gushoboka ngenda kwereka bezi za gisirikare byiri bafunze bari guhita hari akamanyura bahise bavamwe bahashikiriza igipolisi cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo nakubwiye ngo kamanyura kuva kumva Repubulika ya Demokarasi ya Kongo hari intambara bari wumva kamanyura kamanyura ngiye nagiye mu bihe byashizwe n'ero munyeshuri wa kaminuza muri kaminuza y'u Rwanda abantu babyibuka twajya tujyana yo muri gahunda za benevolencia urabona ko n'ubundi bintu byo guhirimbanira byo guhirimbanira amahoro nabiherekereje ntabwo nakubeshye sibyo nabiherekera ndereka nizere ko niba hari abanyeshuri b'abarundi twajyaga duhurira mu kitwa mu gikorwa cya benevolencia aho bifashishaga abanyeshuri biga muri za kaminuza y'u Rwanda bavuye mu makampasi ari mu Rwanda abandi bavuye Burundi abandi bavuye muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo Grarak niba hari ubona isura yanjye kabiye ukaze kunyandikira nyibutse twarahuraga turi abanyeshuri bavuye mu makaminuza mu bihugu bitatu tukomeza ibiganiro icyo twavuganaga kwari kuvuga ngo tubigenze gute aka karere kacu k'ibiyaga bigari kibere mu mahoro icyo gihe twabikoraga ni hari n'igihe imipaka y'u Rwanda n'ubundi yari ifunze kuko burasa ubwa mbere ifunzwe urimo urumva neza ibyo bintu uko ibintu byari bihagaze kuva na kera kare icyo gihe ibyo byose twabikoraga hagati u Rwanda na Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ibintu ari amahoro bimeze neza twambuka tukajya Bukavu bakishima cyane ati dore abantu bo kwa Kagame baraje muri inshuti nziza bakishima cyane bati uwaduha umuperezida nk'uwanyu akadutegekera Repubulika ya Demokarasi ya Kongo icyo gihe twerekezaga ku butaka bwa Kongo iri gutegekwa na Joseph Kabila za 2016 na 17 niba nibuka neza uri murankurikira abanyeshuri tugahura tukaganira byagenda gute twakora iki none dore uko bimeze ubu ngubu abanyeshuri twahuriye hari ndabashubuje reka nizere ko namwe hirya no hino mutabaye ingaruzwa amahito wenda z'ibihe akazi twabuze gatuma dukora utuzi tudashaka two kugambana no kujya gukoreshwa ibikoresho nyine mu nzira zishobora kuba ari mbi nizere ko mwakomeye kumuheto hanyuma ubwo nge nari guhaha urugero rwiruka manyo yuko twigeze kwijyamo ubwo niganaga n'abanyeshuri hariya muri mu karere ka Rusizi Kamanyura na gace ubusanga abaturage bibera mu buhinzi ni agace kagizwe n'imisozi miremire
ariko byagurana kumva uko wapfa kumva mwo cyereka niba wenda heje mu misozo tutabashaga gukura makuru yaho wenda intambara ziba ziboye ariko nagacu tapfa kumva ngo karimwe intambara karimwe imitwe yitwara gisirikare barashimuta abagore baragira nabi ni namakuru tapfa kumva nyine ku gipimo kiri hejuru ngiyo base ya gisirikare abasirikare babashinwa bataye bakavamo iyo base bakayishyikiriza igipolisi cya Republika ya Demokarasiya ya Kongo kirayishyize sigarane bikiyongera ku yindi base munuzuko nanone yavuye muri side kiva hari azabuka hafi mu iyo misozi nayo bayivuyemo ngira ngo ubwo niho havuye abasirikare ba Pakistane bahavamo naho babasigira igisirikare cya Republika ya Demokarasiya ya Kongo inkambi yindi rero mbonye bavuyemo niri hano muri Norukivu tugiye kurebera hamwe iyo iri muri Norukivu ariko ibi ngibi byose nubwo biri kuba hanyuma tugiye kwibaza aha ni muri Norukivu kabisa ngaha ndimo ndahabona neza bajine bagize gutya mu masaha 2028 atamutse nabonaga Chisekedi ari kumwe na Bintu Keita byanga bikunda bari kuganirira ku mbaraga ngo nago nge ndi kwemera ko umuntu usubiye kuvuka ubutaka bwa Republika ya Demokarasiya ya Kongo mbabarire sorry to say ntago ndimo ndabyimira kuko ibice bari kuvamo nubundi ni ibice bitari bifite icyo bimaze cyangwa batari bafite icyo bamazemo kuko nta ntambara zari ziri muri biriya bice reka dutegereze twumve ko bazakura ibirenge byabo hani goma nibi munusko twarabonye irimo abasirikare baba Japan irimo abasirikare baba Shinwa irimo abasirikare baba Nyamerika ikabamwe abasirikare baba Brazil ikabamwe abo muri Irigwe ikabamwe muri Pakistan ikabamwe mu Buhinde mwumvise abasirikare bageze munusko nta gisirikare giciriritse n'ikindi gito cyoreje abasirikare muri munusko kutaka bwa Republika ya Demokarasiya ya Kongo at the same mission kwegisporta Republika ya Demokarasiya ya Kongo impamvu nkubwira ngo ndi kubona bataravuka ubutaka bwa Republika ya Demokarasiya ya Kongo ibirindiro bya MONUSCO byaba byegereye rubaya bari babivamo ahubwo se bazabivamo ntabwo Chisekedi hano mfite n'inkuru nabonye Chisekedi wamaze kuvumburwa uburyo ingengo y'imari ni burirenga 70% iri kwishyirirwa mu ntambara nabonye ibigo bikomeye bya Isiraheli ubushakashatsi buri kugwa ku gihugu cya Isiraheli yuko harimo abashabitsi b'Abarusiya bagiye bafasha uyu Chisekedi kujya kwiforodera imbunda muri Israheli n'andi hatandukanye zoherezwa hehe ku rugamba kurwanya M23 ariko wicara ukavuga ngo uyu Chisekedi nyine wamaze kwemera kubingaruzwa amahito n'igikoresho cy'ibihugu by'uburengerazuba aka kanya ntiyakigobotora kuvuga ngo nyine uyu nguyu ntabwo nkeneye uyu nguyu ibyo byose turaza kubigarukaho ariko turaza kugaruka ku kintu gusubiza ku kintu gikomeye ninde uzabazwa ibibazo MONUSCO isiziteye ku butaka bwa Republika ya Demokarasiya ya Kongo yego no muryango wabibumbye ariko se mwumvise inkuru z'abana babukobwa bataka bahetse abana batazi base kobwa no mwirabura no mu black no mwirabura hano mu mashyamba ya Zakadutu n'ahandi mu hejuru ahetse umwana w'umuzungu w'umupakistan w'umusirikare wo muri Brazil atazi zina atazi ngo yari yambaye nimero gutye nta kintu gitaze ninde uzarengera ninde uzahuza amarira atewe n'aba bakomando babarizwaga muri MONUSCO ku butaka bwa Kongo Chisekedi ibintu nta kintu bimubwiye niba bikeneye mubwiye sinzi niba afite ubushobozi bwo kugira icyo yabikoraho nagira ngo mpumvishe uburyo ibi bihugu ubushobozi bwabyo ubukeya bwo kumanaginga amasituwasiyo byagiye binikururira ku butaka bwabyo ubwabyo ni ikindi kintu kiba gikomeye cyane kinagaragaza ngo baba abaturage bagiye bajya inyuma yabo baperezida bakabatura niba ndabyita amahitamo mabi niba ndabyita ko batari baze makuru ku bitewe n'ibyo babasezeranyaga ibyo byose biri buze gutuma tumenya ngo ibintu birava hehe birajya hehe icya kabiri nguye ku karaporo murabona dufite ibigo bitandukanye hirya none ku isi hari ibiharanira inyungu zabyo hari ibiharanira inyungu z'ababitumye hari ibiharanira inyungu z'ibihugu bikomokamo bintu nk'ibyo hari n'ibiri kuri misiyo yo gusebya ibindi bihugu gusa nk'uburi uzacu kumbura inkuru z'igitangazamakuru bita The Guardian ntabwo natinye kukibabwira n'usangamo inkuru n'iyi n'imwe ivuga ku Rwanda neza uzaza umbwira turuga ntabwo wagerageje kugisoma bihagije nk'icyabongereza kandi The Guardian uzarebe ku nkuru zifiteho zihuriye n'iyi gahunda yo kohereza abimukira bavuye ku butaka bw'Ubwongereza bazanwa mu Rwanda nicyo cya mbere gikuru ubushakashatsi kigera muri Congo gushaka abatangabuhamya ngo bavuge yuko u Rwanda nta mutekano nta bwisanzure nta kuhaza ari nko kujya ahantu ugiye guhita upfa nge n'urugero nari nguhaye ntabwo nabi kuko ngenda bisoma byose ndabibona nkibaza se iki gitangazamakuru wenda hari ibitagenda neza mu Rwanda of course babiyanditseho it's okay no matter what ariko se nibura nta nibigenda kuri article zigera kuri 20 zose ari ibyapfuye ari bimeze nabi man ugahita wumva ko
iyo auditorio line yabo nyine mission ifite ariyo ari yita harassment ndayita kumena sinzi ukuntu nabyita nyine ibintu bishobora kutagenda neza mu gihugu bikandikaho n'ibitangazamakuru bitandukanye ariko kiremutse atari igitangazamakuru kiri ku mission kiremutse atari igitangazamakuru kiri ku mission ntago nyumvisha yuko retikire zirenga 10 zose zaza zivuga ibyapfuye zivuga ibibi byawano gusa zirwanya zivuga impamvu ibintu bidashoboka n'urugero giye nari ngwaye sibyo urwo ni urugero rworoshye cyane nari ngwaye kugira ngo wenda duhuze kuri ibi bintu so hanyuma ni naho rero biribuze gutuma tugaruka kuri raporo ngo iri kugaragaza abasirikare 300,000 bo muri Rwanda Defense Force uburyo bari ku butaka bwa Congo kuko turaza kureba ubundi Rwanda rufite abasirikare muri Congo ninde ufite ubushobozi bwo kujya hariya agakora mu baratire ngaba abasirikare b'u Rwanda bari muri Congo ibingibi umukuru w'igihugu cy'u Rwanda Paul Kagame yabajijwe n'itangazamakuru nta munyamakuru bigeze bahura ngo abure kumubaza ngo ariko se wohereje abasirikare muri Congo nta kireka hari simbizi ntawe nge ndabona Perezida Kagame byose afite uburyo bisubizamo ariko for now asigiye babwira bati ariko ubundi kuki ahubwo ikibazo gikomeye uko twafasha imu 23 kuki ikibazo gikomeye mubona ari uko twakohereza ingabo muri Congo ahubwo mujye mumayindinga mujye mutekereza impamvu u Rwanda rwakohereza abasirikare muri Congo ubundi bwo murayitekereza mukumva yabifatitse cyangwa ihari ubundi hari impamvu ariko iki kintu nange naje gusanga kirimo logic ahubwo urubozo u Rwanda ngo mwohereje abasirikare muri Congo wakibaza ngo ariko ubundi hari impamvu ituma u Rwanda rwakohereza abasirikare muri Congo none wamara gusanga ihari akabari gushobora kwicara ku meza y'ibiganiro kavuga ngo hanyuma yuko tubona hari inzira zashobora gutuma umwereza abasirikare muri Congo ABCD reka twicire ku meza y'ibiganiro tube uko byabimeze same question uniforms Rwanda Defense Force iri muri Congo n'ibindi nk'ibyo so ibyo nabyo turaza rero kugenda tubigarukaho urebye n'izo ngingo ngira ngo tugiye gutindaho kwibandaho turebe uko byaba abimeze hagati aho ngaho nizere ko mugiye kuntiza amatwi nizere ko mugiye kuntiza imbaraga muri aka kanya tukabana nyine ariko we ariko abarundi mu basengere nabo ndabona imyuzure mu byukuri barundi bavandimwe ntago byoroshye i Burundi ndabona imyuzure ikomeje gusya itanzitse mu bice bitandukanye amazu menshi yaraguye pe andi yararengewe ibiri kubera i Burundi birajye gusa nibiri kubera za Dubai abantu ubundi abantu muri Dubai bimeze bite Dubai naho nabonye ibintu bitoroshye naka na gato mu byukuri mu Burundi naho ndabona rwose ibintu birasa n'ibya dogere cyangwa se n'ibya Zambie ubwo rero reka twinjire muri aya makuru yacu turebe uko bimeze ingabo wenda duhera hanga ingabo z'umuryango w'abibumbye zibungabunga amahoro ariko hari statement ntemeranya nazo kubungabunga amahoro kumbwira ko aba basirikare babungabunga amahoro cyangwa bacukura mu bayagaciro kwitwa ingabo z'abibumbye zibungabunga amahoro ku butaka bwa Repubulika ya Demokarasi ya Congo zabunzabunza amahoro yandi ntanu nigeze mbona munusko iri gukora ubutabazi bw'abatutsi bicirwa hariya ntanu nigeze mbona munusko byeruye barwanya umutwe witwara gisirikare uri muri buriya butaka ahubwo bifatikanya nayo kuko ni munusko giye nayibonye nk'igikoresho cy'akopya Repubulika ya Demokarasi ya Congo uretse ko nyine bagiye bagwa mu gateka kuko kugira bati nitwemere gukomeza kugaragara nk'inkoma amashyi za Tshisekedi bizarangira imiryango mpuzamahanga ibonye yuko twaje gutubura twakoze ubusa no kutaka bwa Congo ibyo bwabyo bikaba byarabereye impamvu yonyine yuko rimwe na rimwe mu mirwano bagiye bibira netre ahandi bakagenza gake bakitemberera bakitiretera abagore bikarangira ya trubu agiye mwumva abasirikare batandukanye ba MONUSCO bagiye bafatwa se bagashyikirizwa ine ubutabera bahorwa iki bahorwa kwijandika mu bindi byaha bitandukanye na mandate yabo bafite no kutaka bwa Congo gahundi hari ivuga yuko uyu mwaka wa 2024 bose bagomba kuba bavuye ku butaka bwa Repubulika ya Demokarasi ya Congo niyo mpamvu nakubwiraga ngo ibi ngibi bashyiraho ngo kugarura kubungabunga amahoro nyine sinzi ariko reka mbivugire uko ntuzi ivuga ingabo z'umuryango w'abibumbye zibungabunga amahoro muri Repubulika ya Demokarasi ya Congo MONUSCO zafunze ibirindiro byazo bya Bunyakiri byari biherereye rero mu gace ka Karehe aha ni mu ntara y'Amajyepfo muri Kivu y'Amajyaruguru none nibyo biro bya mbere ntekereza ko binafunzwe muri Sideki muri Norukivu ibi birindiro rero byafunzwe bihabwa igisirikare cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo FARDC ibi byabaye ejo kuwa 19/2024 ikigo rero cya Bunyakiri kibaye ibirindiro bya gatatu byafunzwe byiyongereye ku bindi biherutse gufungwa kuwa 28 Gashyantare 2024 ibi byari biherereye muri Kivu y'Amajyepfo ndetse n'ibyafunzwe muri Mata muri Kivu y'Amajyepfo
ubundi bibiri bya mbere byose byafunzwe nibyo muri Sidekivu. Sidekivu nababwiye tutigeze twumva inkundura y'amarira, tutigeze twumvamwo inkundura y'agahinda n'umubabaro ukomoka ku kuba abaturage ba Repubulika Demokarasi ya Kongo bari kuzengezwa n'inyeshyamba zagiye zibigarurira ndetse n'abasirikari b'Abarundi. Sidekivu yigeze kuba ibihe bibi by'uko FDN bibayishinjaga kujya gutera abanyamurenge n'abahima abatutsi b'abahima amamini n'abahima babarizwa muri Sidekivu. Ariko ni ibintu bitagize umugaga nk'uwo turi kubona muri no rukivu, kuko imitwe yose yarazamutse na FDN bari muri Sidekivu yose yazizamuka. Iyi munusko iri kujugunya biriya bihindiro, kuko nibishaka guha ubudahangarwa cyangwa se ubashije igisirikare cya Kongo, ntekereza ko bakabaye barashize aho guhana muri no rukivu. Barashize za Masisi, barashize za Sake, barashize za Rucuruba, barajane igomba bagapakira bakigendera. Ntabwo ndiye nahamya yuko ibindi bitwabyita gufunga ibirindiro kuri iki gisirikare cya munusko, ahubwo ari kuva mu bice babona bitari aktifu ku bwenge muna bitanafite impamvu yo kuba babirimo, kuko basa nk'aho babigiyemo muri promenade bikaba birangiye gutyo gusa. Ariko ntiwambwira ngo ibintu bishya ntabwo byigeze biba aktifu, kuko ngiye nakomeje kugenda nkurikirana. Nkuko rero ngo byatangajwe na guverineri w'agateganyo wa Kivu y'Amajyepfo bamwita Maka Malago, uyu yari ayoboye rero uyu muhango ndamubona hano, yavuze yuko kwimurira iki kigo cya Bunyakiri mu maboko y'ingabo za Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ngo bihamya yuko ubushobozi bw'izi ngabo bwo kubungabunga umutekano muri kariya gace k'Amajyepfo nyine ngo ibingi byose ngo nibigaragaza yuko nyine igisirikare cya Kongo ubwacyo kihagije cyangwa se gikomeye. Muri Gashyantare ibirindiro bya munusko ikamanyura nk'uko nabibabwiye haruguru byashyizwemo byabagamwo ingabo za Pakistan. Yes, Pakistan nibo babaga hariya. Byarafunzwe bihabwa igipolisi cy'igihugu cya Kongo, ndetse nk'integuza yuko munusko nta gihe kinini yabifite hano ku butaka bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Ngano nuzo kunyumvira kugira ngo bari kuri birindiro babishyire mu biganza by'igipolisi, bari kuri birindiro babihereza igipolisi cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, aricyo gisigara kibigayidinga kibigenzura ibyo birindiro, kuko byigeze kukuburamo umutekano. Iki gipolisi kiri gukorerwa bino bintu iguma kiri gukubitwa n'amabandi bakacyambura imbunda. Ese urumva ari igihe cyiza cyo kuba cyahabwa defense, cyahabwa ibirindiro byakoreraga mu gisirikare cy'umuryango w'abibumbye? Ngaho reka tuganire kuri iki kiri kandi tube honete. Aho hantu murumva ari ikibazo koko cy'umutekano cyari gihari, ku buryo munusko yari iri kugenzura y'umutekano bavuye mu birindiro. Nta mirwano yigeze ibamwo, ntibigeze bajya muri zone netere ngo bavuze uyu mutwe kurwana n'uriya, ahubwo mu buryo bw'amahoro babivuyemo babishyikirije igipolisi cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Tuvuge se ko aka kanya igipolisi kibonye ubushobozi bwo kumanajinga ibirindiro nka biriya byabaga mu gisirikare bisho logikali ni ibintu kuro nawe ukumva nta nawe uhita ubyiyumvisha ntabwo nakubeye. Niba igipolisi kiri goma bikinanira abasivili bacyaka imbunda bakagikubita abandi bakabatera iminigo bakabica rwose amabandi yigenderaga gutyo bikarangira, mbwiza ukuri tuvuge ko icyo cyakamanyura se gifite umwitozo uri hejuru ku buryo bagihereza umusozi, bagihereza ibirindiro. So ibyo umuntu wenda ntabwo yabitindaho. Ariko noneho uyu muyobozi n'umugavana w'agateganyo we aravuga yuko kukuba bino birindiro bari kubirekura bakabishyira mu gisirikare cya Kongo ngo ari ukugaragaza icyizere n'ubudahangarwa bwa kino gisirikare yuko gifite ubushobozi bwo kwirindira umutekano. Reka dutege iminsi turebe niba hari igihe kiri buze gushira badacekiraniyemo na M23 cyangwa se nyuma kera kabaye tukazajya kumva ngo bya birindiro byose munusko yavuyemo M23 yabyigaruriye. Iyi narababwiye ngo Sidekivu ni ino rukivu nk'uko banabivuze bariya bagabo b'intere za Sarambwe Fendofe, turetse za fanatisme zanyuza hato na hato hari amahirwe menshi yuko bashobora kuzabitakaza mu gihe umujyi wakomeza gutya. Ariko hari amahirwe menshi yuko iki gisirikare cya Kongo kiminjiriye mwagafu bakemera gupfira igihugu cyabo bashobora kuzonga M23 kandi nabwo byasaba ko biyambura umwambaro wirunda bwoko bakemera nk'igisirikare gishyize hamwe bakareka kujya bavamo ngo bajye kwica abantu basirikare b'abatutsi bakorana babahora yuko ngo abari muri M23 ngo ari ibyitso ngo ari bene wabo. Nibwo bugurije bwa mbere n'ubushinja bonye muri iki gisirikare biri no mu mpamvu nyamukuru ituma gikubitwa kikagaraguzwa gati kukubera iki bafata fosi ababo barwanaraga bakaba bibatiza akabaraga bababaye babatiza akanyabugabo kuko gukomeza kwizirika ku mwanzi M23 kuko barwanyi bari muri FARDC ariko wenda babarizwa mu bwoko bw'abatutsi. Ntekereza ko batigeze bananga kujya ku rugamba ngo bacakirane na M23 bari abakoloneli bose twagiye tubona bagenda abitwa ba gisore abitwa abandi abo bagiye basohora mu gisirikare cya Kongo bakajya kubaciraho imyenda no kubakata imitwe babahora ko ari abatutsi n'ubundi barakomezaga bagakora akazi kabo mu gisirikare cya Kongo.
ariko uraza kubona itandukaniro ryabari mu bwoko ntazi sinzi amoko mu butaka bwa Kongo ariko mbona bwose sinibaza uburyo paratuni cyangwa batyose usanga iri kwiruka ku muntu ubarizwa mu bwoko bumwe ubwo abandi sinzi ubwoko babarizwa mu muziki kumbabarira so tuse simbiza sibi simbiza ariko nundi wabonaga yuko abasirikare bagiye bashonjuramo bakaje kubica bo bari nubundi babukuraga mu kazi kabo bigaragaza iki bigaragaza yuko bari basanzwe bakora akazi kabo nta n'ikibazo nubundi n'iki na gitura gihari so ibyo byose rero birakwereka cyangwa se byose biraza bigenisha ku kuba nubundi nubwo bino birindiro bari kubivamo nubwo bino birindiro bari kuvuga yuko bagiye kubijugunyira igisirikare cya Kongo kubwange nkurikije uko nkize nkurikije ibyo cyakoze ntabwo nize yuko kirabimana na kabiri banabigurisha bano bahungu bacisa kedi Naye mu 23 nabonye itini itanirwe rwane gakora diri kavuga ati mwaretse ibyo birindiro tukagira utuntu tubihera ngiyemo muri gisirikare cya Kongo babivamo bakigendera bamaze kuva mu rwego yuko imbunda nyinshi M23 itunze ari bo bazifata bakazigurisha abaturage ba Republika Demokarasi ya Kongo ntabwo ari imwe ntabwo ari kabiri bataka bakagira bati abatwiba abatugirira nabi kandi bakabaye baturinda n'icyo gisirikare cya Republika ya Demokarasi ya Kongo Ibi byaravuzwe bitari imwe bitari kabiri niyo mpamvu ndi kukubwira ngo nabikubiye gake ngiye ntago nakubwira yuko sustainability ya bino bintu ifite uburambe umuntu yahamangira yuko koko umuntu usuka yabigiye kuva hari icyo ni kimwe rero reka twemere ko bino birindiro babifunze babivuyemo abari kubifunga kugeza kuri uno munota wakibaza abari kubivamo bari gufata indege bagataha bagasubira mu bihugu bavuyemo hari aho mwari mwumva inkuru ikubwira ngo bafunze ibirindiro babo basirikare bo muri Pakistan babo basirikare bo bashinwa nyuma yo gufunga ibirindiro bakabihereza igisirikare cya Republika ya Demokarasi ya Kongo bari kujya he bari gukomereza he reka hano tuhibazanye twese nk'itangazamakuru kuko wose mutaye muzerama twifashisha amasoko dukura kuri izi mbuga z'aba banyacyubahiro tukifashisha n'isoko z'abantu bacu bari kuri federal bagenda batubwira ati meze gutya nta muntu uri wabasha kumbwira ngo dore kajugujugu ipaki abasirikare ba Pakistan iratashye dore kajugujugu ipaki abasirikare babashinwa basohotse ku butaka bwa Kongo baragiye cyangwa bari kuva muri bya bicena kubyiye biri useless mu bijyanye n'akazi kabo kabazanye ku butaka bwa Kongo bose bakerekeza za rubaya kwishakira akazi abona koruta bose bakerekeza za masisi mu mujyi wa rukungu wari umeze neza nawo wandagaye imwe amabuye y'agaciro hari mamini hariya muri sake ibirindiro babitanze mu gisirikare bajya hehe kagwazaze kumbwira ati twigeze hari indege ya monosiko twabonye igenda ntayo byagorana nicyo ngiye ndimo nakubwira ngo nabwo ino gahunda mu bwanjye ndi kubibona nko kuba bari kurekura ibirindiro koko nkuko biri kuvugwa biri kwandikwa kuko baba bari kubivamo basotse bagiye bari kubivamo ngo bigiranire hano hafi goma hari ubucuruzi bamaze iyo kinini bakora kandi kuba bari baranahawe n'integuzo y'uko bagiye gukurwa muri amashyamba bakirukanwa bagombaga gukura nk'abazataha ejo nyine bagombaga gukura nk'abazataha ejo ibikorwa by'ubucuruzi bikazi bigakomeza goma ubujura buri gukorerwa goma nino mitwe yitwara gisirikari nayo sometime uretse kuba badafite n'ibikoresho byo kujya gucukura no mabuye y'agaciro n'impamvu nyamukuru nabonye ngewe ino mitwe ije gatira ku butaka bwa Kongo birangire yijanditse mu bikorwa by'ubugizi bwa nabi kujya kwica gutangira abantu bahinde abantu bashinwa bakabatangira mu nzira bakabica aba bashinwa n'abahinde bafite ubushobozi bwo kujya gucukura bafite umutungo kamere bakuye ku butaka bwa Kongo iyi mitwe y'amabandi ivuka ikigira abasirikari Kisekedi nawe akayimbunda nabikoresha bafite nta nubumenyi bafite bwo kujya kwega exploratory ya mutungo kamere icyo gihe bazabigenza bate mu rwego rwo kwihemba barahita bafata babashinwa n'ababahinde babahanga nyine bo babashe kwega explorata babashe gukora extraction hariya munsi y'ubutaka mutungo kamere bakubiyemo aya mabandi yihembe ibi biraba by'igihe kinini hano ku butaka bwa Republika ya Demokarasi ya Kongo ntabwo ari ibintu byarangira mu kanya iyo byo turabyimiranya ushoro utabyemeye sinzi n'icyo waba ugamije goma kakanya nta gikorwa n'ikintu kimwe kigeze gihagarara cy'abanyamerika abanyamerika bafite ibigo birenga 25 mu ndoro kivu bikora ubucukuzi bw'amabuye y'agaciro hanyuma ukibwira ukambwira ngo wafata munsi ukayirukana ukayikurayo ese ubu bizagenda bite nitwumva siripurize ya nyuma y'uko kwezi yuko tuzajya kumva tayari tugahita twumva havutse cyangwa se haje niba nabwita undi mutwe mushya sinzi ukuntu nabivuga ariko bo bahagize cyangwa se bari tayari bongerewe wenda undi mwaka bavugaga ko umwaka umwe baba bagiye gahunda zirangiye ariko ze uzabigenza ute n'ujya kumva ukumva ati MONUSCO yongerewe uwundi mwaka ku butaka bwa Republika ya Demokarasi ya Kongo ejo muri Tshisekedi babongerera manda nuriye mu byeyi bindi kwita bagiranye amasezerano yuko bagiye gutangira gufasha no kujya ku ruhande rw'igisirikare cya Kongo ni nako byagenze
urabizi yuko ari bo barinze saki kugeza na magingo nubwo bamwe bagende bata ibirindiro bakirukanga bakigendera nabahanga ntago bari yarabana ukubwira ngo mugiye gupfa gupfira mu mashyamba ko mwiboneye ibyo byose bari bagira ubuhanga kuruta abasirikare b'abarundi ariko abarundi nabo batangiye gucana ku maso ntago bakira abantu bo kuzana ngo bice ubarase byahato na hato ko wishakiye ubonye uko nabo byagiye bigenda bihinduka mukongera kuwongerera manda rero bari babahaye tansi ikomeye yuko bagomba kwitwararika nibazigire bagaragara nk'abasubiye muri zone netere nk'uko byajyaga bigenda none bagomba kujya ku mirongo y'urugamba bakarasa M23 barabikoze rero ariko ntago babikoze ijana ku ijana ntabwo mwabona niba mwibuka ejo wundi hariya harya ni ku kahe gasozi munyibutse hariya M23 yaherutse kwitambukira n'imbunda zabo ku rutugu MONUSCO yihakurya bareba umurongo muremure ukazamuka MONUSCO ireba n'ibifaru byabo bihagarariye hari ahantu iyo baza kuba bari gukora ibyo bemereye Tshisekedi bari guhita batangira bakarasa M23 ariko ntabwo ariko byagenze kubera iki nabahangirega baba MONUSCO nabahanga niyo mpamvu kuri ino nshuro utanu nyumvisha ngo bari kuva ku butaka bwa Congo bari kugenda basubire mu bihugu bagiye bavamo ibyo biragoye munabyibagirwe ariko aba bantu muzi ko binjiye muri Congo 2009 binjiye muri Congo aribwo M23 iri mu ntambara kakanye maze mu gihe kinini n'ubutegetsi bwa Kinshasa aribwo yari yasinye n'amasezerano n'ubutegetsi bwa Kinshasa yuko bagiye gushaka uburyo bwari bwo gose bushobora kugarura amahoro birimo kuvanga igisirikare n'ibindi nk'ibyo byose n'andi masezerano tutazi bashobora kuba barasinye ngo ibibazo ni n'ibyabo cyane kuruta uko ari ibyacu ayo masezerano hari ku bw'ubutegetsi bwa Joseph Kabila none ibyo byarakururutse biva ku bwa Joseph Kabila Tshisekedi niwe warazwe ikibazo urubanza rwana nibwo kimurwa na se Kabila kuko ariwe mutanze ku butegetsi nako umuntu yabivuga wowe yaharurinzira ngo agiye ku butegetsi yamuraze ikibazo cyamunaniye ngo kuko ari kwivuruguta nacyo kumva neza ahubwo igishoboka cyakozwe nuko nibyageragezaga kuba byari bitangiye gukemuka ku bwa Joseph Kabila na Tshisekedi nawe ajya ku butegetsi nawe yaraje agira n'ibyo yemeranya na M23 ibyo byose byabaye zero style byose byamaze gusubira muri mayinazi ku bwa Tshisekedi nibwo tubonye batabazi bangana gutya ku bwa Tshisekedi nibwo hajemo aba Blackout nibwo hajemo abacancuru ba Wagner nibwo hajemo Sadek nibwo East African yagiyeyo nk'igihugu kinyamuryango arabiyukana arabamenenganisha bakura mu gihugu nibwo amabandi ya Hengo ni Wazarendo yabahaye imbunda babaturage b'abasivile n'abantu bari ibisambo bazenguruka hirya no hino ngibyo by'ubutegetsi bwa Tshisekedi uhita wibaza ngo mu gihe azaba ari ku iyo nkoni manda ye ya kabiri yayirangije sinzi ikitegeko nshinga rizemeza ejo bundi mwabonye yuko ariko uno Judith uno mu minister Judith Rutkula uno Tshisekedi yano yashyizeho ko yahuye na wa mudepute bita Bitakwira depute n'umu Bitakwira n'umugabo ufite irunda bwoko waboze mu dibi cyane uyu mugabo mu mwibuke muri side kivugo yajyaga ajya mu nsengero hafi y'insengero z'abanyamurenge akavuga ngo Imana yaremye umunyamurenge ni nk'iyaremye ngo daimoni uno depute Bitakwira ejo bundi nibwo yatowe sinzi iba yaranatowe ariko ngo ubutegetsi bwa Tshisekedi bwamuhembye kuko ari we muntu ubasha kwiruka ku rubanda akibasira ubwoko bw'umututsi wo uva bukagera ubu mudepite rero uwo mudepite niwe ejo bundi nabonye bakoze inama ngo yihariye yo gushaka abagomba kujya muri guverinoma ikintu bongeye gushyira imbere ngo bagiye gushyira imbaraga mu kurwanya u Rwanda n'ubutegetsi bw'u Rwanda ngo niyo misiyo bafite kandi ngo bagomba kongera bakegereza umutima yuko ikibazo gikomeye kibangamiye uburasirazuba bwa Congo ngo ari umuturanyi igihugu cy'u Rwanda inama narayibonye ntatangazamakuru ryigeze ribyandika ariko jyewe narabibonye ejo bundi ku itariki ya 17 ngira ngo nibwo depite Bitakwira yahuye nuno Judith Rutkula ndetse na Kabuya ngira ngo ni Kabuya I think bari abantu bagera muri bangahe ikibajyanye ngo ni uguhura ngo baganire uburyo kino no bagiye kubyukira ikibazo ngo cyo kurwanya umwanzi u Rwanda kandi gahunda hari nuko ngo bagiye kugabanya aba ministers babaga muri guverinoma ya Kinshasa ubundi ku bwa Sama Rukonde bari bafite aba ministers bagera muri 57 ministere guverinoma ya Kinshasa yarigizwe n'abaministri hafi 57 noneho rero ku bw'uno mugore ngo bagomba kuba 45 ngo ni muri gahunda yo kugira ngo ibiceri bya Congo bya guverinoma ya Congo bigabanywe gahunda n'umugore nawe afite nimwe nta ariko abayobozi ba Kinshasa barogewe rimwe hari ujeho uvuyeho wasimbuye wazasimbura ikibazo cy'u Rwanda ariko uhita unibaza tese koko hari igihe gishobora gutuma ugira uvuga ati ariko watinda ku Rwanda umuntu akareba kuko niba ari we nyirabayazana kuko niba ari we ibibazo bya Repubulika ya Demokarasi ya Congo ariko ukibaza ati hawo ariko u Rwanda niba rufitemo some amount of percentage mu bibazo bya Repubulika ya Demokarasi ya Congo yego nibyo kuko rufiteyo abanyarwanda bitwa FDLR n'Interahamwe batsinzwe urugamba
kubakuraga genocide barambuka bajye ku butaka bwa Kongo ibyo ngibyo wabishinje urwanda kuko n'abanyarwanda wende ushobora gushinja urwanda ukavuga ati ese ubwo nyine yumva mwarashatse ko mubikemura wende wanabibwira urwanda nyine ariko uvuga ati mwa mwarashatse igisubizo tariko ne mwagishatse ngo mukibone wenda bano banyarwanda banyu ntibaye bari hano aho uhita wumva ko wende urwanda rwaba rwagize uruhare mu bibazo bya Kongo aho umuntu yaginikiriza ariko se kinca se yabakiye noneho bafite imbunda bafite ibiki byose ibakiriza icyano bamaze gukora mu gihugu bavuyemo ubwo ibibazo nyine byarangira bitwereye nde ubishyize kuri indi cyo kirakomekirana nyagisha ugiye kukinjiramo cyane ushobora kwipasa kwishyira mu ntambwe dizibiti kwikuramo byananirana ariko bategetse bose bari kujya usibwe nuvuga ngo aba bagabo bari gushaka gushimisha Tshisekedi AAZ Tshisekedi ni umugabo w'umunyamafaranga umwana w'umafaranga bizereyemo ku kibi n'icyiza ku binyoma bigaragara buri wese ariko bamwiziramo ku bintu bizakunda ko mwabonye ko yica gakizo washatse kunominatinga ara muno uwo mudepute ndimo ndababwira ni mujye muri yo muri website zitandukanye mushakishe who is depute bitakwira arahita azana ikimenye bose bitakwira ni umugabo wigambye kuba ari we ngo wagira inama Tshisekedi yo gushwana na president Kagame ni umugabo wigambye kuba ari we wagiriye inama Tshisekedi yo gufata abo bitangwa intwari za Kongo ni yo wazarendo ngo agahuriza mu iyo mitwe yose yajagatiraga muri no rukivu ngo akayihimbunda uwo ni umudepite umwe ni umugabo wigambye kuba ari we ngo wavuze ngo tugomba kurwanya umututsi aho hava akagira hano ku butaka bwa Kongo kuko si umunye Kongo agasubira iwabo tukamurwanya twivuye inyuma dukoresha imbaraga izerezo zose Republika ya Demokarasi ya Kongo irareba iragira iti nta muntu nta ntwari twagira nk'iyi reka tumwambike ikamba ngaho niyinjire mu nteko ishinga amategeko abacungira ibintu hafi bari kuvuga yuko kuri icyuro urumva ari muri guverinoma nshya ashobora no kuzahabwa undi mwanya ukomeye nyine wo gufata ibyemezo ni abagabo bari bukamwe n'ikintu biti ronda bwoko kuri bafata ubwoko bumwe pe bakumva abana butwika ntago wambwira ukuntu umugabo nk'uyu yagiye azenguruka imbere y'abanyamurenge bari muri noro side kivariya wose ahubwo ati mwe murabo kwirimburwa n'ibindi nk'ibyo ati niba ushaka kurugero rwiza rwo kureba daimoni tuzajya ureba umunyamurenge ngo ni yarabye mu musacinge nimusanga mbabeshye muzaze mutubwira ati rugaho ugihubuka rimwe na rimwe ni mu mubura bwo nge bizansaba ko nikoresha search mbere boherereza video amavijwi ye n'ibyo byose nane n'inyandiko ze nki avuga ibintu nk'ibyo ngibyo ibyo nibyo yigamba nibyo yumva yicaye imwe nyina kumva niwe muntu Republika ya Demokarasi ya Kongo ikeneye igihugu kimara imyaka 30 mu mwanda w'akajagari nta n'inzozi z'uko iki gihugu kizavamo gifite abantu abasaza bafite ubwonko bwangiritse nk'ubu ngubu nge ku bwanjye nta nabyo mbona saza barangiritse igisirikare cyabo kirakambakamba nta gahunda yo kugihindura bafite abagabo b'ingabo bakuru bafite nabo nta bari aho ngaho niba rukurikira izindi warangiza ukambwira ngo Kongo se igisirikare kirana niwe wafashe ayo mabandi yabaga ku muhanda bahuruje muri wazarendo bayahuje na FDLR bahuruje abarundi barivangavanze babakubise inkoho ati nimugende muturwanirire batazi n'ibyo barwanira wambwira ngo ukambwira ngo ufite umuntu ushobora gusevinga gutabara gukiza Kongo ari hesati se mu buhe buryose ibyo byo ntabyo mbona ni ibintu bizakomeza bikanarushyanya cyangwa se bikagorana cyane hanyuma mbere nyuma yo kuva kuri izo nkuru zivuga rero ibijyanye n'irisezererwa ry'iki gisirikari cya MONUSCO cyangwa se kukuba MONUSCO rwose ishobora kugenda ivungutwa izingu dukapo twayo yivira kuri ubu butaka bwa Kongo wende turimo turanasatira umusozo kwa makuru yacu kuri uyu mugoroba ntago nasoza ntabagejejeho ino nkuru nifite aho ireba na cyangwa se yerekeye ku Rwanda kubijyanye no kuba nyine ruri gushinjwa kugira abasirikare ku butaka bwa Kongo kuba u Rwanda rushinjwa kugira abasirikare muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ibi ni ibintu u Rwanda rwahakanye kuva na kera na kare ruvuga yuko ari ugushaka urwitwazo ni ugushaka urwitwazo ku butegetsi bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo no kwihunza inshingano n'ibibazo ariko mu by'ukuri guverinoma y'u Rwanda yahakanye yuko nta basirikare ifite ku butaka bwa Kongo u Rwanda ruza no kuvuga yuko nta mpamvu n'imwe rufite yatuma rujya kwivanga mu bibazo bya Kongo noneho biciye n'umukoreza y'abasirikare gusa uretse ko kuri ino nshuro ibi byo gukomeza gusubiza gutya no guhakana umukuru w'igihugu cy'u Rwanda asa n'uwa naho byarambiranye cyayanavuze yuko kuko kwikoreza ibibazo bya Kongo ntaho bitandukanye no kukwikoreza umurambo w'impyisi c'est tout simplement abantu benshi bagi kuko urumva cyari kimaze kuba ikibazo gihora mu itangazamakuru umunyamakuru uyu n'uyu wakiriye umuvugizi wa guverinoma wungirije wakiriye umuvugizi wa guverinoma wakiriye perezida Paul Kagame cyabaga ari ikibazo gihora kigaruka perezida Paul Kagame ejo bundi bwababwiye atari ku bundi abangaba badushinja gufasha M23 ahubwo nge n'abashinja kuki badafasha M23 ku impamvu irwanira yumvikana ahubwo kuki batabafasha ukongera ukababaza ati
kuki mudate niye mpamvu yatumba ubundi Rwanda rwohereza abasirikare ku butaka bwa Republika ya Demokarasi ya Kongo meme naba baba bari kubaza ibi bibazo barabona yuko Rwanda rufite impamvu irenze imwe ahubwo rwakabaye rwohereza abasirikare hehe ku butaka bwa Republika ya Demokarasi ya Kongo of course nuko bikomeza kugenda bimera rero hanyuma rero ngaho ibyo byose reka tuse n'ababirenze ngo hituze kuri reka mbasomere ino nkuru turi kugana ku musozo noneho nze mbabwire Rwanda rurashinjwa kuba rurashinjwa kugira muri Republika iharanira Demokarasi ya Kongo abasirikari babarirwa mu bihumbi bitatu nkuko Bloomberg ibivuga Bloomberg ravuga yuko Rwanda rufite nibura abasirikare babarirwa mu bihumbi bitatu ku butaka bwa Kongo iki gitangazamakuru kivuga yuko ari amakuru cyahawe n'abantu bo mu burengerazuba bw'isi ushatse washyira akadomino nkuru hasi sinkomeze uburengerazuba bwa hehe bw'isi baba nibirirwa bavuga ngo nta demokarasi ba muri Afrika baba nibirirwa bavuga ngo muri Afrika abategetsi batinze ku butegetsi abaperezida batinze ku butegetsi banze kurekura ubutegetsi ni abanyagitugu n'ibiri uburengerazuba iteka ubwo izo za bubirigi izo za France izo na Leta Zunze Ubumwe za Amerika nazo zikaba ziri hafi ngo how can you ushobora kuvuga yuko nyine abo bantu ari bo stihira urabona ko baracyambaye umwambaro wo guca imanza no kugena uko ibintu bigomba kubahe muri Afrika y'Uburasirazuba none urebe ikintu gitangaje ku bitangazamakuru nk'ibira kubwiye ngo byinshi muri ibi bitangazamakuru biza pari misiyo y'ababatumye bishyuwe cyangwa se ni ibitangazamakuru bikorera bino bihugu by'uburengerazuba n'ubundi kubw'inyungu n'impamvu runaka bashaka kwinjira nk'iki gitangazamakuru niba bavuga yuko amakuru bayahawe n'abantu bo mu burengerazuba abantu bo mu burengerazuba akaba ari bo bari kurasanira kwicanira kubyiganira hano mu burasirazuba bwa Republika ya Demokarasi ya Kongo bakeneye gushaka impamvu yari yose yo guharabika no gusebya u Rwanda ibi biri buze koroshya inzira zabo zibinjiza ku butaka bwa Republika ya Demokarasi ya Kongo of course they must niba tabikoreje barabura impamvu babwira Tshisekedi ituma bajya kwinjira ku butaka bwa Kongo icyo ntekereza ko twacyumvikanaho neza noneho mbona nari ubundi numva gi n'inkuru nayo reka kuyibakira ariko byose reka wenda byose mbibasobanurire byose ko byawe imeze cyangwa se uko byaba abihagaze iki gitangazamakuru kivuga yuko ari amakuru cyahawe n'abantu bo mu burengerazuba bw'isi Rwanda Defense Force kandi ishinjwa guhera imyitozo ya gisirikare inyeshyamba za M23 mu kigo bivugwa yuko agiherereye hafi y'umupaka w'u Rwanda na Republika ya Demokarasi ya Kongo hejuru y'ubwo bufasha guverinoma y'u Rwanda inashinjwa guha M23 ubufasha bw'ibikoresho bya gisirikare ibirimo za drones ndetse n'intwaro zirasa indege n'ibifaru leta y'u Rwanda ibingibi yabihakanye inshuro nyinshi cyane yuko nta bufasha itanga muri M23 gusa nere nawe ikubwiye yuko Perezida Paul Kagame mu biganiro bitandukanye yagiye agirana n'itangazamakuru mpuzamahanga cyane mpuzamahanga kuko nibo bakunda kubitindaho no kubaza cyane akabazwa niba u Rwanda rwaba rufite ingabo muri Kongo yashubije yuko aho kubazwa icyo kibazo abamubaza batyo bakibaje impamvu yatuma u Rwanda rwohereza ingabo ku butaka bw'iki gihugu Republika iharanira Demokarasi ya Kongo ubundi wabashije kwibaza kintu kibazo neza wasobanukirwa impamvu koko niba u Rwanda runafite ingabo hariye nyine rwakabaye ruzigirayo wabigegereje umutima ukibaza atari kubundi ngiye ko ndi gushaka gutsimbara kubaza niba u Rwanda rwohereje abasirikare muri Kongo ubundi hari impamvu yatuma u Rwanda rwohereza abasirikare muri Kongo ibi ni ibibazo abantu benshi nabonye just bamwe bashaka kubikora nka rukurikiza izindi abandi bari kuri izo misiyo zabo z'ibihugu byabatumye n'inyungu barengera ariko ubundi kuki nta gitangazamakuru ndabo ariko reka mbere iki kintu nicyo ngiye gusorezaho twese turandika turasesengura tunavuga ibyo kuki nta gitangazamakuru n'ikintu kimwe n'ibi mpuzamahanga nari nabona gikore inkuru ku mpamvu kibona u Rwanda rwakoreza abasirikare muri Kongo kandi twebwe turayizi ngenda kwemeza ko u Rwanda rufite impamvu rwakoreza abasirikare muri Kongo niba FDL ntera hamwe hakiganjemo abakoze genocide yakorewe abatutsi ku butaka bw'u Rwanda batarashyikirizwa inkiko bibereye mu nzego z'ubutegetsi za Republika ya Demokarasi ya Kongo bataraza ngo bashyikirizwe ubutabera genocide ni cyaha mpuzamahanga numara wateho waba uri hose n'inshingano waba urimo hose ubugomba kuvamo kaza ukaryozwa ibyo wakoze tunareke ni yabaye mu Rwanda ikora yakorewe abatutsi ku butaka bw'u Rwanda yuzo za Romania Jewish n'andi hirya no hino baracyafatwa aho bishoboka bari mu zabukuru bamwe benda mu zabukuru kuri iyo ngiyo none utekereze uburyo ki ibyo bintu wambwira ngo igikomeye ni ugukora inkuru ngo u Rwanda rufite abasirikare muri Kongo ntiyagire igitangazamakuru na kimwe gikora ngo dore impamvu u Rwanda rwakabaye rwohereza abasirikare ku butaka bwa Republika ya Demokarasi ya Kongo nta na kimwe ndabona yego uretse guhagata gusa guhoza ku nkeke u Rwanda murabafite yose mwabakuye yose ababirigi bakaza ni mukuri y'abasirikari
FDR ntacyo bayishakaho barabana barakurana nabo bohereza nk'abayedio mu birombe n'ibindi nk'ibyo so ngiyo ngiyo si yacu ngubwo uburengerazuba none impamvu nababwira ngo ngwino nkuru yirwaho cyane kabisa kumva ngo yakozwe nabwo amakuru ngo bayatanze ngo n'abantu bo mu bihugu by'uburengerazuba gitangaza amakuru umva biba binababaje ibingibi biba binababaje kabisa kumva ngo Bloomberg ngo amakuru bayahawe n'ibihugu by'uburengerazuba uburengerazuba bigize umupolisi w'isi ngo nibo bigisha demokarasi nabo batwara aba perezida bacu ku butaka bwa Afurika muri zo za ICC bajya kubakatira imanza z'ibyo bakuriye mu bihugu byabo kubwo impamvu imwe cyangwa indi bo banasobanura ariko abanyaburayi bakavayo bakaba aribo baza bakabatekinga bakabajyana muri ICC kandi nta muperezida w'iburayi n'uyu n'umwe wari wajya muri ICC ariko mujye mwumva n'ibintu binateye agahinda hari perezidenti n'uyu n'umwe mwari mwumva mu gihugu cy'uburengerazuba wajyanywe muri ICC nta byaha by'intambara bakora se nta yica rubozo bakora se ntagonyura uburenganzira se bw'ikiremwa muntu bakorera hariya tuvuge ko ntabyo ngiye Afurika yacu turacyakeneye abarwanashyaka turacyakeneye abatabazi bashobora no kuba bapfira mu buryo mu cyangwa ubundi amahoro yo azaza none cyangwa ejo bundi byavuga cyangwa se byakeneye hasigaye Imana iduhane umugisha reka nsubikire ibyo nari nabateguriye kuri uyu mugoroba mbabwire ngo blessings over blessing turasubira ubutaha.